Munyarwanda munyarwanda kazi. Nutumva campaign amaradio abantu bacagagurana bamwe bafata side abandi bafata yindi. Uzavuga ati kuva nabaho nabonye umunyamakuru igihu harugaje waratubeshye. Campaigns zizakorerwa muri media. Zinaremereye zifite uburemere mutigeze munabona. Zinarenze nizabaye kugiye cyantuza. Cyasadati. Isides zombi ziri gukora robbing za kasamutwe. Nakomeje kumva itangazamakuru abantu banyoherereza ibintu bivugwa ibiki ibiki ibiki. Reka mbabwire ikintu kimwe. Ntabwo ubwo ndivuga ariko mumbabarira abandi ndavuga giye karenze. Ntabwo ibintu byanjye ari amashara. Umuriro w'amashara niwo ugurumana ugahita uzima. Ibintu byanjye iyo nemera ikintu mba nyihagazeho. Ntabwo nyemera kubera motivation, ntabwo nyemera kubera ibyo umuntu yampaye, ntabwo nyemera kubera ko umuntu yakinsabye. Baravuga class iba permanent. Baravuga bati Karenzi position afite atiri ku rwego rwa bamuvunyi ati ndetse bivugwa bikekwa ko yaba atabikorera icyo gusa urwana shyaka ko afitemo n'umukata kuramo nta kibazo ndagira ngo mbabwire ikintu kimwe niba hari umureyo mu buzima bwe wampaye amafaranga yo kugira ngo mvuge iki azaje azabivuge ndabimwemereye atange na fact kandi azabivugire hano azaze hano avuga ati Karenzi namuhaye amafaranga angana gutya kugira ngo avuge ibintu reka rero mbabwire ikintu kimwe ndi umuntu ushaka amafaranga muri reyo nije muntu kuri imanda ya retired wakabaye warariye amafaranga menshi muri Rayon Sport barahawe nande kuri imanda ya retired imyaka inishize retired yaragupropose retired yaragupropose uranga ese ko nawe ugari information kutongiye ko captain oya ubwo ndandise ngenda nkurikira ese ubwire eme su kwiyemera ariko class yanjye ntabwo ari yangabo Robin ndamwubaha nk'umuvugizi w'ikipe sibyo ndamwubaha nk'umuntu wambwira ati Karenzi hari ibyo dukeneye kuvuga nka reyo niwe wabivuze se dukene oya buretse ibyo mvuga ndabizi ndamwubaha nk'umuntu wavuga ati dufite campaign y'imigati turaza kuyibwira abareyo dufite match niyi turaza kuyivuga hari ikintu cyo muri reyo nshaka kumenya amakuru nkabaza ngabo nk'umuvugizi wa ekipe ibyo ndabyubaha yanagutumiye mu basinye bagomba kwicara ariko icyambere iyo nshaka kariya kazi ka ngabo mba ngafite uyu munsi mba ndi umuvugizi wa reyo wakiha se wenda kubwira ibyo nzi iyo nshaka kuba umuvugizi wa reyo ubu mba ndi umuvugizi wa reyo sibyo ntekereza ko utabyemera ariko se uwabimugize si Patrick nyine ntekerezo yo kutabyemera kuba umuvugizi ibyo ni ibindi ariko ndemo ndagubira ngo mbishatse cyangwa iyo mba ndi umuntu ushaka amafaranga ya Rayon Sport ntabwo mba maze imyaka ine ntayarya mba nyarya nk'uko nk'abo yabayaha ntabwo rero ndi umuntu urwego rwanjye hari urwego ngezeho si ukwiyemera ariko sindi ku rwego rwo kumva ko retired yampamagaye ngo numve ko naciye nk'amabere ibintu byacitse sindi ku rwego rwo kuba navugana na Jimmy Gatete yanshaka agiye akamvugisha ntabwo ngiye najya kumushaka ntabwo ndi ku rwego rwo kuba navugana na Muvunyi ngo numve nako ibintu byacitse Muvunyi ni umugabo nemera sibyo ariko mu byo ndimo ashobora kunkenera nkuko nanjye namukenera sindi umuntu wajya gusaba Muvunyi amafaranga cyangwa Tadeyo cyangwa undi sibyo ntabwo urwego ari urwo ndiho niba hari n'uwifuza amafaranga ayo kumuha sinayobora niba koko biri mu nyungu za Rayon Sport ariko nta muntu uzampa amafaranga yo kugira ngo ngire icyo nkora cyangwa ngire icyo mvugira Rayon Sport niba hari n'ubitekereza azayagumane ntazabimbwire ntabwo bizabaho sinzayafata kandi nzanabivuga ko yashatse kumpa amafaranga kugira ngo mvuge ibyo ubwo ni Karenzi ariko kumva abantu bafata ibintu bakabihuza urabona hari campaign abantu bitegure ko campaign zirahari
zirahari ariko hari urwego ziriho hari urwego ziriho hari n'urwego zitariho ibyo abantu babimenye bitegure campaigns zivuga ngo iyi nteko uyu mwiherero ugiye kuba wa Rayon Sport retired ikipe yishyize ku murongo ikipe imeze neza urabona haje abanya Senegal ubu niwe bagiye gukora recruitment muri Rayon Sport haje score giye gutanga amamiliyoni urabona president wa Rayon Sport ubu none ni ugiye kwisinyishiriza Muhire Kevin amutanga amamiliyoni za 40 ubu urabona ikintu kigiye kuba ubu nicyo nuko bisanzwe biba muri izi sezo zose nyezishize nuko garaga 60 kuri desa z'umwaka utaha imaze gutanga 60 ariko baraza kumbwira ko iri butanga miliyoni 400 zo kugura abakinnyi baza kukubwira ko ari abanya Senegal kubera ko bazi ko ikibazo cyaba yari mirokiritire ubu barakubwira ko umwiherero ugiye kugaragaza ko hari abanyamahanga noneho bazakora rekritema muri Rayon Sport gato sinya wari kumoshe ku muvugizi bihuriye he hari cyo yabatangaje ko icyo nakubwiraga sindi ku rwego rwa campaign zakorwa n'umuvugizi hari campaign barimo se kubandi ku banyamakuru basanzwe cyane rwose jana ku ijana imeze gute rero imeze gute iyo campaign ishobora kuyobowe n'umuvugizi wa Rayon Sport ngabo Robin campaign ko Karenzi avuga kuri operation kubera nkuko abivuga nange ndikumva atari ngombwa Karenzi ni umuntu senior afite uko abantu bamuzi cyase ngabo n'umwana uri kwishakisha uramwumva rwose niyo mubwira ntago nshaka ko karasi cyo kugira ngo ntubivugeho mukanye twa twakiriye umuntu hano muri studio muzi kosora ntiyavuze amazina ariko yavuze ko retired nta kibazo mufiteho ariko ko atagaragiwe ko nta bantu afite abo yavuga nabo bangabo n'amenye Patrick ni bangabo nabandi muri icyo kigiye oya se arabandi tuzi bamaze ngabo ngabo nta kibazo afite ngabo ari mu mirimo ari mu kazi ke ari mu nshingano zo kugira ngo ni PR PR ikipe none se yababeshya rita akamubwira ati abanyamakuru ariko ngewe yari umuntu utemera imiyoborere ya retired bose bahuriza ku kintu kimwe ko retired nta bantu afite ubwo koko icyurumva ni ngombwa ko Karenzi icyo nashaka kubwira icyo ndi kubwira ngabo n'icyo kintu gese ndakikubwiye eme ntitwari tuvuye hano bagiye gusinya n'abagore se ndakubwira nti bira wa mugabo yavuze ijana ku ijana nibyo byambayeho nari nsambaye bari bahari barimo gusinyana n'abadamu yego ngo umwe mwaje gusinya kuri company icyo na icyo nabivugiraga ndakubwiye ngo byo nyine tadi kwa kuduvuza ko bakamubwira turi ni we regisi kujya gusuhuzanya bahita bazi bakahagara nk'impyisi reka nkoreshe iryo jambo nk'impyisi zishaka kukurya ku mpamvu z'uko baravuga ati se retired umunsi yahuye n'umuntu abantu bamuha ibitekerezo ukamucarenjinga byatuma amenya situation koko ya nyayo izi mpfu bereka nkoresha iryo jambo zizabaho zite ni ikibazo cya survival ni ubuzima no kuvuga ngo barwana n'ubuzima rero n'ukurwana n'ubuzima abo bantu ntacyo batakora baramushuka rero yego baramushuka nyine mu nyungu zo kurinda izamu ryabo kuko nk'uko umugabo wari urabivuze yavuze ati aramutse afite abantu bamwegereye banyabo banini ba bantu bato bari butungwe n'ibyo bintu umuntu uri muri komite cyangwa se uri hafi y'ikipe uri buvuye ngo kanda akanyenyeri urumva ni ikintu gisebetse nuko atarashe ku ntego ntabwo uwo muntu yabaho ikipe nini ntabwo abantu nk'abo babamo oya nawe bikora mu njya numva bakabanga muri za APR babibwira abantu baba byitwaje ariko ntabwo bari muri context y'ikipe si abakozi b'ikipe hari abandi bavuga muri APR bari wakumva umwe mu bantu bari muri organigramme ya nyayo structure ya PR ari kubwira umwe mu bantu babafana ba PR ngo nkandira kanyenyeri ntabwo bibaho nkuko kabanga bikora ibyo nabyo bibaho yego ntabwo ngiye kubihakana nazi inyomozo zaze nzavuga ibindi birenze ibyo ariko icyo navugaga retired nta bantu afite Karenzi yikwigora ata umwanya wajya gusobanura uburyo abantu bakuri retired bari kurwana n'umugati bagize ko n'ubwo rero ngabo yaba ari kumusuka yaba ari gusuka retired akamuzana abanyamakuru umwana uri kwishakisha twongere kuvuge ntabwo turi gutera amagambo nawe we arimo kurwana izamu genda nabyemera umuvugizi niyo mpamvu abenshi bita ababeshyi b'amakipe cyangwa za federasiyo nemera ko umuvugizi we n'umuntu warenganye umuvugizi yabahemutse umuntu warenganya ngo kana kavu nababahaye urugero rwa Alisa Hafu wavugiraga Saddam Hussein barinze bamurasa ku kaguru akivuga ko urugamba noneho arirwo ruhimbanije bibaho rero ikibi wenda ngabo akora kandi anabimenye ibyo bintu nange maze iminsi mbyumva biciriritse ari gukora ngabo niyirinde kugenda yumvikanisha ko hari abantu bari kurya ngo amafaranga mu rwego rwo kurinda umugati we we navuga ko reyo bimeze neza bagiye mu mwihero n'ibindi n'ibyo gikwata ko abanyamakuru bagenzi be bamurusha credibility batari kurwanira inyungu nk'ize kuko harabihemberwa nicyo kimutunze
nareke kwataka abantu ari abantu bari yakusanye ari ibindi yakora nashaka zo kuri sport igize se zidasanzwe we no burenganzira bwe nje si mfite ikibazo kuri ngabo ndavuga muri yo kampenya abanyamakuru bari mu bandi nyine ni umukozi ushinzwe kumenyekanisha isura nziza ya Leta yego icyo binyuze mu itangazamakuru n'ubundi buryo ubwo ari bwo bwose so arakora akazi ke neza ikibazo mfite ni icyabavugana nabo n'abakorana nabo bajya kuri mikoro bagatangira gusa naho bataka bagenzi babo n'itangazamakuru ntago hano aribyo dukwiye kuba dukora dukwiye kubahana eme dukwiye kubahana tukubaha umwuga dukora abantu bakamenya klase yabo bakanubahana otherwise jewe hari abantu uko banze kujya kuvuga ko hari uruhande ndiho nushavuye ko runyishyura n'ibyo ruma ibyo ni uburenganzira bwawe ariko sibyo ukuri kuguma ari ukuri his excellency kuvuga ngo le fait son tête ukuri ntiguhinduka iyo mba mshaka ifite icyo nshaka reka nkubwire eme so kwiyemera pe sibyo ariko muri iki gihugu abantu mvugana nabo jyewe abantu nziranye nabo sibyo uko mbona amakuru yanjye nk'umunyamakuru nuko nkora nijye genyine ubizi nta n'undi muntu uzigera abimenya sibyo so iyo rero ikintu kimwe kimbabaza ni ugutinyuka nitamvuga mu izina ariko kataka credibility yanjye urumva yamvunnye imyaka yose kugeza uyu munsi ukayataka ukayishyira muri dute ibyo sinshobora kubyemera uyu munsi nta muntu uri buvuga izina ariko ubutaha nzaza mvuga izina umuntu yemerewe gukora comment no kwanaliza Rayon Sport uko abibona uburenganzira bwa buri muntu ariko s'il vous plaît twubahane nk'abanyamakuru sibyo dufate uruhande uko tubyumva bitewe n'umurongo twifuza niba wumva Rayon Sport iyobowe neza ikaba iri mu murongo mwiza idefende neza ariko bujya ariyo ngo utangire kwereka abantu ko hari abanyamakuru bahawe amafaranga na muvunyi bakorana na muvunyi bakora gutya sibyo kuko amafaranga na Leta arayafite yanayatanga Patrick namenye ni murumuna wanjye icyo namusaba cyose muri Rayon Sport nakibona ariko sinigeze mbikora nashwanye nawe kubera ko ntemera umurongo we nabo bakorana muri Rayon Sport bakoreramo iyo mba mfite inyungu indonke nshaka muri Rayon uyu munsi mba ndi umwami mba ndira ku meza amwe na retired ariko siko mbibona umurongo Rayon Sport irimo simwemera nta n'undi muntu ubimpembera ku buryo nava ngo wenda sinafasha ya retired ariko nafashe yuyu Imana irabizi n'umutima wanjye urabihamya ko nta nyungu nimwe nzigera nkora ikintu cyangwa nsaba muri Rayon Sport so abantu twubahane tuvuge ibintu koko byubaka cyangwa bisenya Rayon bitewe n'uko umuntu wese yabyumva ariko tureke kwataka personalite y'abantu icyo ni ikintu cy'ingenzi cyane eme urabizi ko tutabyumva kimwe ariko sindakwataka yaba kuri mikoro cyangwa hanze nkubwire ngo hari icyo Rayon yaguhaye kandi nawe nturabikora gutyo ni ukuzina ukuri kwabyo nyine impamvu rero ibyo bidakwiye nuko rubanda abatwumva rimwe na rimwe nk'urwo rugero nari ntanze rwo wari ushatse kugonga taifa abantu ntitujye kubwira abantu ngo ariko hari abanyamakuru bahabwa amafaranga kugira ngo bakore ibi sije umuntu nibamugonga ubuzungukira he kubera ko yariye ruswa yo kugira ngo wenda asenyereyo cyangwa agira ati oya rwose njye mu myemerere yanjye nk'izindi kipe zose zifayiringa mbere ya sezo zijyana mu mwiherero abantu nk'uko murabona hari score iraje dufite amafaranga tugiye gukora recruitment sibyo hanyuma umwaka warangira ariko urabona nubwo nta gikombe Rayon Sport ifite umutekano iratuje nta bantu bakiyiba twazanye audite zo mu Rwanda n'izo hanze bakoze audite basanga nta bujura buri muri Rayon rwose ubutaha bizaba bimeze neza sezenye zigashira muri icyo gipindi gere icyo gipindi sinkibamo ntabwo nemera ko umupira ari igipindi ari amagambo umupira ni amafaranga umupira ni ibikorwa ni uguhatana umukinnyi kumbwira ngo yahembwe nta kintu bimaze ndagira ngo umenyeje ko aho ubwo Rayon Sport iheruka gutwara igikombe cya shampiyona yagitwaye ifite ibirarane by'amezi atatu y'imishahara
ariko nitwize twumva ubukinyi wa Rayon Sport warekaramye umushahara kubera iki babonaga umushahara kuri buri match babonaga prime hafi ijya kungana n'umushahara wabo kuri buri match yavuye mu bafana ba Rayon Sport yavuye mu banyamuryango ba Rayon Sport kumbura rongo ikipe irahembwa idatsinda nta kintu bimariye abafana ba Rayon Sport uretse igipindi cyo kuvuga ngo ikipe ngo ifite umutekano iratuje oya nta kintu bimaze umushahara ikipe iri mediocre itsindwa iciriritse nta munkiriya ikurwamo na Bugesera irushwa amanota 10 nta muyobozi wa Rayon Sport afite score afite chop life afite umuryango kuri stade uhananirwa kuyihemba umupira hugeze n'abayobozi bikora ku mufuka bavuga bati mfite prime hano bana muyikorere ikipe yitwaye Kigali yarangije fazale iri ku mwanya wa 15 ntiyari ifite ubuyobozi se Fabrice yaraje arababwira ati match mutsinda 180 prime irangirije ku mwanya wa 5 amakipe yose yaciyeho ejo bundi yarababwira ati match yanyuma ni muyintsindire mube murangize byibuze muri ku mwanya wa 5 prime ndayikuba 6 urumva barayitsinze mu gihe bari muri reception yagiye kubakira aba Fabrice president wa Kigali abakinyi baraza barasimbuka baramuterura ati president agire emotion arishima aravuga ati bayingana mama Arise mushinzwe iby'amafaranga prime nene kubye 6 ndabihinduye nyikubye inshuro 10 kuno vameze nka micombero ra ikive uri mukinyi atanu 300 niko umupira uyoborwa ariko umupira si igipindi ngo ikipe yobowe neza ngo ikipe yahembye umushahara ku mukinyi nta kintu na kimwe ni byiza ko yawubona ariko siwe definition uratuma tutajya muri operation icyo rero nshaka kuvuga ni kimwe icyo nshaka kuvuga ni kimwe njyewe kuri uyu mwiherero ni uguha umurongo wa Fan Club kugira ngo raporo zongere zitangwe reyo yongere igume uko yari imeze ku bwanjye igitekerezo natanze ejo bundi kiri mu bafana ba reyo kiri mu bakunzi ba reyo ntabwo njya mpimba ni mu bishaka nzabatumira hano bonavuze babadeyo n'abandi nzabibasaba mvuge ni niba abantu bakeka ko ari ibipindi ndimo mbaha muzaze muri studio nyamari ntabwo mubwirira abantu ko muri tayarwana wenyine batatayo yo kuza ubwo naba mpimba nyine niba batari tayari nkaba mbabeshyera wa wirwana wenyine miliyoni 100 niko simbona tade abantu bose hari ngo harazi niya bahuje ku kintu kimwe bati tadeyo miliyoni 160 na deposit mu ikipe yobora ibyo ni ibyo ariko si ku buyobozi bwa Rayon bikora kandi Ziniya ari kuguha amakuru nyine umenye amakuru ya Ziniya ari kubeshya n'ubuzi ko ritaya dubuge yakwepye guhura n'aba bagabo nyine ntabwo bigeze bahura bapanze gahunda nabira byo kuvuga ngo barwe baraganira nigeze ahura na TV cyo yavuze niyo urumva ariko ntago ariho yarari nje ndakubwira ko yarari ariko iki kwaka ko ita yadi nawe ari macika intege ubundi uso uri tadi twari bamwatse appointment uri tadi uri tre categorique uvuga ngo ibyo ntibibaho nta mpamvu yabyo kandi nyine ntabwo ndoshakaga impamvu nkaza zitwaye twaka impushya ku ishuri washakaga ikintu abasekretari muri company bagomba gupasinga yima appointment washakaga ikintu niyo mpamvu cyaje navuga ngo uvuga karenze none se mwe niba niyo mpamvu cyaje navuga ngo uvuga se niyo bose baravuze ngo naze bayimuye bagarambe batumiye mu mwiherero ko n'ubundi batumiye za score n'abandi na Royal Nyanza kwitageza kuri ayo mafaranga Royal Nyanza niyatanga miliyoni 400 muri reyo niba ko ubwo kugatanga iryiri ariko bamutumije ko batamutumiye muri uwo mwiherero oya icyo kibazo niba koko bihari naza tubwire oya biroroshye ariko nese kare ibyo ngiye byose ngombwa mu mwiherero nitwe ishyamba o docteur Norbert muvuga njye message zose byo mu magroupe y'abarayozi ngeraho sibyo mwirinde propaganda za Karenzi ibyo bintu ntabihari amafaranga ni ibipindi oya ariko byo bose barabyo kuvuga ngo barawe na president n'abandi barabyanze ba Dr. Norbert cyane ndetse ntabwo ngeze urumva cyaje ikintu cyarateye no kuvuga ngo operation kuvuga ngo barahuye kumakanya impamvu zo batahuye kandi bafite gahunda yo guhura ntabwo yavuze ko yagiye gupashisha aba security sibyo ndi kukubwira cyitse n'uwo muvugizi we oya ntabwo ni umuvugizi ntabwo ngibwo sinzi ibyo yababwiye banze wumve nyine banze wumve nyine njewe ntabwo nkubwiye ngo ejo nabwiye ngo ibyabasubije eh kubirebera nawe yimbaraje kujya mu gahura ntabwo impamvu ibyo yababwiye ariko njye ibyo yarimo ndabiza aho yarare
Ntago mbije ababwiye. Eh, oya niyo version yabahaye. Bivuze ngo ibyo tuvuga birasa. Niranye nibyo babwiye. Yarari mu bikise. Yarari mu bindi ariko bifite aho bihure no gutegura umwihoro w'inyanze. None se ritade yawe yaramaze gucika intege ku buryo atakivugira ibyo agomba kuvuga bigomba gucabwa ku muvugizi we ariko siteje. Cyangwa nabandi banyamakuru bakeya. Urutubo. Ibiho. Igeze igira ibibazo. Mere ariko byashinda yese ikunda. We ntago ari convaincre yo guhura n'aba bantu simpas that niyo mpamvu cyane navuga ni kuko nimba barahuye bakabivugana ni mahiri ako nimba batarahuye we rwose ntari convaincre yo guhura n'abo yenzi nta nibiri itadi yikoma inama za bakanyabugabo zaberaga inyamirambo ukumva ko byari ni kibazo ariko none abantu bari kumufacinga bakamubwira ngo umuntu nka Mike avuga ati twa Mike generation niza ukumva aracecetse nta ni kibazo ukumva umugabo nka Marite baragarutse baroje baravuga noneho yamaze guhindura uburyo ahubwo sinzi mugani wa Karenzi ni mpamvu ibyo bintu biza wenda biciye muri izo nzira ari kuvuga nzi ko amakuru ari hariya ari uko badashaka kugira ikintu bavuga kuri ibi bintu biri hanze aha oza kugira kutavuga nabwo ni ikibazo nuko badashaka kugira icyo bivuga na kimwe barakomeza ibintu byabo ngo nkuko bisanzwe ntacyo afite cyanya cyo gushyira ku meza y'abareyo ngabirike ngo twakoze ibi azi ko kuhaguma azahaguma ku ngufu ngufu gusa yacyo nyine suka bimeri yaba bimeri batangaje umusaruro w'ikipe kandi basubiye nanone gutangaza urya ntagaru gutangaza n'ukurebera hamwe byapfiriye he ibitaragenze neza na gahunda y'umwaka hari muri Rayon Sports ko aba fans club bamwe baba barahumutse kuburyo ushaka kuzaboneka majorite absolutisme mu icyo kintu nuko ngo icyakabiri yiyongereyeho ubwiganze bw'amajwi kuburyo ibyo RGB na ministeri zari zarapanganye n'aba bataramu kuko ni retired ufubura iyo tuvuze retired on suza tasadat ushobora niwe muri inyuma niwe niwe sponsor yo nimero ya mbere niwe muntu navuga ngo ufashe runini mu bandi bantu kuyemo ku komite ya rejo niwe uza ku mwanya wa mbere sadat inyuma yawe nubitekerezo biyobora biracyiganjemo ibyo biracyasa nkacyo cyo twiga muri ministry twigandwa ngo primauté de la pensée grecque berekana uburyo politique yabagira ikimfirije abandi niko bimeze hagataho rero bafite impungenge ko nkuko twagiye tuvuga tanzu urugero rwa kugikundira nk'uwagiye hari tagiye hari n'izindi nizina kuko ngenzi 11 zitabyumva gutyo zitabyumva zityo zivuga ngo habaye amatora hawa ku influence umuntu akwemera akajya niyo gereza ariko bagatora inverse wowe nitwe kukubwira byabaho oya byanashoboka ibyo niba byerekeza nese gereza na moruge ni cye kinini ni cye gikanje najya muri gereza kujya ku rugero nakubwira ko ajya mu ruge gereza umva atari yo yoroshye none se arabaza bagiye gukubitana yavuze uzahangara kumukubita kandi ibyo nuko atakora umuntu rwose nawe yaje uwagukubita ne wa mukubita nago yamushyira muri moruge ariko yajise nta nubwo namushyira muri gereza aho ari hose ariko icyo navugaga yajise uramwitira zira hari bamva mubwire izo mpungenge zira hari impamvu RGB bo nicyo cetse muri ibi bintu ubundi RGB bagira over confidence ibintu birenze kubera mu ngungu no mu ngufu politique na gra abantu bakemeye ko abantu bavuga rimwe bakavuga kabiri bakavuga gatatu nta reaction yabo barabibona rero ko mu byukuri ikipe umurongo bari bayihaye utari wo niyo mpamvu hari ingufu zirimo gupezanya hari ingufu za Sadat n'abamuzanye ariko bafite bose handicap ubumuga bumwe bwuko nta kintu gihari bahagararaho umutumwe nange ngira icyo mbitangazo yego abo ni bamwe bakaba bagushaka amayeri yandi yakoreshwa hakaba n'icyo gice cy'abandi bantu bavuga bati ntabwo tuzakomeza kubirebera nta cyaha twahemutse mu nyamara ngo inama nta wundi muntu uzaba uri muri tsaba abayobozi mu fan club baze neza batanya bikorwa za kandage aya kandi bizi neza ndabizi neza ndabizi neza kandi urumva uko nabazatangaza no kongera cy'abantu bavuga bati nta mpamvu yo gukomeza kurebera Rayo Sports ipfe kandi mu byukuri ababizanye nabo babona ko ari esheke twazabazwa iki nubwo twashyizwe ku ruhande iyo gukanzira burya ngo oya ahubwo si kuruvuga ngo nibo yikanga bikazageza gute ikagezageza ikamenyera hari umugani w'ubujyo birukanka nimwe ukayimara ubwoba ukayimara ubwoba ubu ngo barashikamye mu zimwe cyangwa indi bazagereka umusaruro ufite icyo uzavuga amafani krebe afite icyo ari kuvuga n'ibindi n'ibindi kandi hakaba hari nawo impungenge nagize nuko nabonye bano bagabo batumiye na APR Football Club ku kwakira igikombe muhara kuri regionale natinyemo kuko mfite amakuru ya nyayo ko hari na bamwe bantu muri APR
baje kwagira amavuga ati ko turi twenyine turakomeza duhangane natwe twenyine biratugora guserebura gukoresha foru nta mukeba ariko share afande karasira naha kana katagiye juru pake nawe kubaganya nabo bantu tugenza abantu munyakinyoma Elisa koza gashya zabantu munyakinyoma yagane nabarababwira ati twebwe gende umusipo tubari inyuma impindura amasera tuzashira makaboko yara oya bagira inama narababwira ati rwose iryo tudahanganye ntabwo ari ntabwo mpira uhari ntabwo tuzatemera ngo tugereho dushaka murabizi si niba mu kibuga sizakoresha amayeri yandi ngo musifuza nsifure nabi cyangwa ngo ngire gutya muze dukine ariko nkeneye abantu duhangana hano gende umunyamupira Marine natumye resista nige Marine wayikoze kuri ira resista ari ikipe abantu bose yifuriza kumanuka amakipe hafi ya yose muri shampiyona kane ntimanuka nanjye ndimo iti nanjye ndimo tero nkeneye guhangana n'abantu babagabo ku kibuga ikipe zikakaye bivuga nta icyo gihe nahise mbibonamo rero nahise mvuga ntese uyu aramutse ari muri arimo abagira iyo nama yaba bivuze nkawe cyangwa iyo tuvuze gutyo mu bafani babigenje kuri Enchaînement bishoboka ko iyo Chaîne yose iri kubyumva iri inyuma ye ari kubyumva iyo Chaîne yose rero hari ingufu zimwe hakaba n'izindi nicyo nashaka gusobanura ibyo byose ndimo ndavuga abashaka impinduka muri Rayon bavuga ko Rayon Sport y'imyaka itanu batifuza ko izagera mu myaka cumi idatwaye igikombe cya shampiyona isohoka ku bw'igiceri cyangwa bigoranye kana naho igiye kandi umupira ugeze igihe cyiza Stade Amahoro yabonetse n'ibindi byose byaba bisa n'ibyiza twaze tuvuga dutangira tuvuga ko umukuru w'igihugu yatanze kandidatire twese tubonamo icyizere ejo hazaza muri siporo muri kompetisiyo twatumiye Hussein ejo bundi abwira Ricardi ati ntabwo iriya stade yubakiwe kuzakiniramo polisi na AS Kigali nuko Ricardi yabivuze ariko ndahamya ntashidikanya ko polisi nta bushobozi ifite bwo kumobiliza kuri buri match yayo yose aba polisi nkuko twabibonye hari buri munsi bira ni ibintu bishobora kuza rimwe cyangwa kabiri muri season bivuga ngo nta bantu bazaba ari kumwe ngusubize bivuga ngo rero byanze bikunze mu buryo bumwe cyangwa ubundi ari igihugu cyacu kuva ku mukuru w'igihugu kuzageza ku nzego zose bazikorera siporo niyo mpamvu yisuhuje yose ikipe yonyine yasuhuje mu kwezi mu kwiyamaza ubushize bivuga ngo bazikorera siporo ari ikipe ifite abantu benshi kandi bagomba no kugira ibyo ni realite iyo ni realite ni ukuri wabihakana wabigira gute bavuga polisi ishobora gukora ibikombe makumyabiri mbonye abantu barimo bashyushye ibintu ngo natatse Dr Norbert ni umugabo nkunda cyane w'inyangamugayo ufite uburenganzira icyo navugaga bwo gushyigikira retard kandi nk'umureyo ndabimwubahira cyiza cyane cyo gushyigikira abandi soza ku cyo navugaga mu murongo umwe soza ku cyo navugaga ni urugamba rweruye bizaterwa na camp ya ba retard uko izabyitwaramo na camp iri reka twiti ya muvunyi ni kubundi byaka wakagaragaye